Ni uku nguku dutangiye filimi yacu, tuyitangiranye n'abakobwa babiri barimo baragenda bishimye, ubona rwose banezerewe bameze neza. Hari imodoka y'abapolisi yabanyuzeho, imaze kubanyuraho hari uwabitegereje cyane abwira mugenzi we ati: "Wana hagarara aho ngaho." N'uyu mukobwa yarababonye, arabareba nyine ko ari abapolisi, arangije arabihorera nyine. Urumva nta kibazo bari bafitanye nabo, nuko nyine bari bahuye gusa, bamwe barabareba n'abandi barabareba. Uyu nguyu akomeza abitegereza cyane. Bageze imbere baraparika, bamaze guparika uyu nguyu yavuye mu modoka. Undebera ino filime nawe, hari igihe wakora ikosa nk'iri ngiri ugasanga ubuzima bwawe bwose burarangiye, kandi mu by'ukuri wari ugifite amahirwe. Abangaba bigendeye mu modoka baricara nyine, bavuga ati: "Ewana byari bimeze neza, byari umunezero." Nyine barimo baraganira aho bari bavuye. Muri ako kanya bagiye kurabona wa umupolisi nyine aje abegera, kandi mu by'ukuri bo bari bazi yuko bagiye kuko nta bibazo bafitanye n'abapolisi. Ubwo yambwiye ati: "None bite, urashaka iki?" Ubwo yambwiye ati: "Eee," ati: "Ndabona muri abakobwa beza," ati: "Bumeze neza," ati: "Nta kibazo." Aba ngaba bararebana nyine baraseka, bati: "Ubusa turi beza koko?" Ati: "Muri abakobwa beza rwose." Ati: "Ese ubu ngubu mu by'ukuri utu ko muri beza?" Ati: "Ubu ngubu ibintu byose mwaba mubyujuje?" Aba ngaba baramusekeye, baravuga ati: "Eee," ati: "Nta kibazo rwose, urakoze cyane kutubwira yuko turi beza, ariko nta kirenze, nta gikabije." Ati: "Urakoze cyane rwose." Ati: "Ubu ngubu twagenda, ndumva nta kibazo." Ati: "Hari igisigaye se?" Ati: "Ubu ngubu ntitwakigendera?" Mugenzi we nyine nawe yarimo kureba ibyo bari kuvugana nuko barimo kuganira byose. Uyu nguyu arabwira ati: "Ariko mbere y'uko mugenda," uti: "ndashaka kubanza kubasaka." Ati: "Ese mufite ibyangombwa?" Ati: "Mwaba mufite ibyangombwa ra?" Uyu nguyu aramubwira ati: "Cyane rwose, ntabwo ibyangombwa twabibura." Uyu nguyu aravuga ati: "Rero mugomba kuzana ibyangombwa, nkabanza nkareba yuko ibyangombwa byanyu byuzuye, bimeze neza, ko mutwara neza, byuzuje ubuziranenge." Uyu nguyu aramubwira ati: "Rwose twe nta kibazo dufite, ibyangombwa byacu biruzuye kandi bimeze neza, nta cyangombwa na kimwe kibura." Uyu nguyu aramubwira ati: "Ndabizi, nibyo umuntu wese niko avuga yuko nyine ibyangombwa biba byuzuye, ariko twareba tugasanga nyine harimo ibibura, tugasanga nta n'ibyo agira, kandi bose nyine nuko batangira batubwira." Ati: "Ibyo ngibyo turabimenyereye." Uyu nguyu yabwiye mugenzi we ati: "Rero bizane tuvangaha kuko turi kwihuta, ntabwo dufite umwanya wo gukomeza twicaye ahangaha." Mugenzi we nyine yarabizanye, babibika hejuru mu modoka kugira ngo ahari batazajya banabyibagirwa biri mu isakoshi. Simbizi nyine ukuntu babitekereza, ariko bo babishyira hejuru y'imodoka. Uyu nguyu yarabitegerezaga, ibipapuro yarabifashe, barabifashe, barangije aravuga ati: "Akira rwose umupolisi mukuru, afande, akira ibipapuro byacu." Ati: "Ndizera yuko rwose ibipapuro byacu byujuje ubuziranenge kandi rwose ko nta kintu n'iki na kimwe kiburamo." Uyu nguyu yarabitegereje, aravuga ati: "Za rero reka mbanze mbicheckinge." Mugenzi we arimo kumwitegereza ibintu byose arimo gukora, ariko akabona we rwose ntabwo bimufasheho, ukabona nyine ibintu ari gukora ntabwo ahari byemewe. Simbizi, ariko ukuntu yari ameze wabonaga yuko uno mupolisi wundi badafatikanyije habe na gatoya. Uyu nguyu arangije aramubwira ati: "Ariko usaba mupolisi, ibyo ni ibiki urimo gukora?" Uyu nguyu aramubwira ati: "Mva imbere, nta n'isoni ufite? Ndimo gukora se urabona nyine narimo gucheckinga ibipapuro byabo? Nese urabona wowe bano bakobwa baba bameze gutya koko? Ubu ibyangombwa biruzuye, tugomba gukora akazi kacu neza, tugacheckinga akantu ku kindi, kandi nawe ugomba kubyigiraho ukajya ubikora nk'uko ndi kubikora." Abangaba barambiwe, akamubwira ati: "Ese uyu nguyu uko yaturambiye si byujuje ubuziranengera?" Uyu nguyu akamubwira ati: "Harya uheruka gutanga ubwishingizi ryari?" Nyine barimo baragenda babiganira, ariko uyu nguyu muri ako kanya yahise aza nyine abazana ibipapuro byabo, araza abegera, avuga ati: "Noneho ndumva nta kibazo." Aba bakobwa nabo nyine bicaye mu modoka. Babyitegereje, barinze bamutegereje rwose, babona yuko yabarambiye. Bashize akanya gato babona nyine araje, aravuga ati: "Ndabona ibyangombwa byanyu byuzuye, noneho nta kibazo." Ati: "Ndabona nta kintu n'iki na kimwe mubura, ariko ntago nanone ntago tujya tubizera, kuko murabizi nyine n'abantu batwara baba bafite amadéfauts menshi, ugasanga ibyangombwa arabyishyura, ariko hari ibintu byinshi abura mu modoka yiwe." Uyu nguyu amubwira ati: "Ese kandi uragira ngo dukore iki kindi? Ni iki wifuza yuko twakora?" Uyu nguyu amubwira ati: "Rero tugomba no kubasaka, tukamenya niba namwe ubwanyu nta kibazo mufite." Ati: "Nimusohoke tubasake, tumenye neza yuko nyine nta fraude." Uyu nguyu yavuyemo, n'undi wo hirya nawe avamo nyine, bagiye kuza babasake, barebe niba yuko nyine nabo ubwabo nta kintu n'iki na kimwe bahishe. Ariko uno mupolisi bigaragare ko afite ikintu kindi yishingikirije cyangwa ari kugenderaho. Uyu nguyu yaraje amuhagarara imbere, aramubwira ati: "Ngaho nsaka nyine, nta kibazo." Na mugenzi we baraje, ariko urabona rwose arimo kubatindira. Aravuga ati: "Mugende hariya ku modoka yanjye, niyo ngiye kubasakira." Ati: "Iyi ngiyi hari igihe mwaba mwabihishemo, nayo ndaza kuyisaka, ariko tugende mbanze ndangize mwebwe mbasake, nimara kubasaka ngaruke no mu modoka." Abakobwa rwose bagiye bari gufashioninga imbere y'abapolisi, ariko uriya akajya yirebera nyine, nawe urabyumva, akajya yirebera, akirebera hasi, akirebera nyashi nyine, ukabona yuko ntibyarangariye. Ese yaba yabakunze cyangwa haba harimo ibindi? Baraje bajya no ku modoka, ariko mugenzi w'uriya mupolisi twabibonye we ntabwo ashyigikiye ibintu, ariturije, aritonze, nta kintu n'iki na kimwe arimo kuvuga. Aha ngaha baraje nyine ngo baje kubasaka, abashyira hano imbere, arabwira ati: "Rero," ati, "ubu ngubu nta kindi gikurikira, tugiye kubasaka, kandi n'ibyanga turasaka no mu modoka." Ati: "Kubera yuko ukuntu mumeze rwose, njyewe ndabona hari ikintu kindi birimo murahisha." Uyu nguyu abaza ati: "Nta kintu kindi mufite mwaba murimo muraduhisha nyine kugira ngo tube twagira?" Uyu nguyu abwira uno mupolisi ati: "Urasaka uriya, nanjye nsaka uyu nguyu wundi unyegereye, kugira ngo nyine tubarangize vuba vuba." N'umukobwa akabitegereza, akabareba, arangije aravuga ati: "Rero njyewe mu bintu nzi yuko niba uri umupolisi w'umukobwa ari we usaka abakobwa, niba uri umupolisi w'umugabo usaka abagabo. Niyo mpamvu ugiye kudusaka kandi uri umugabo, twe turi abakobwa. Niba rero ushaka kudusaka, hamagaza polisi w'umukobwa aza aba ari we udusaka." Aravuga ati: "Rero ntabwo mwebwe mwadusaka, ntabwo muri abagore ngo muradusaka." Uyu nguyu aramubwira ati: "Eee," ati, "ko wa mugore ko numva ushaka kunkanga?" Ati: "Urumva ibyo ndi kuvuga njyewe ntabizi? Kuva ryari ukanga umupolisi nkanjye?" Ati: "Uzi imyaka nyimazemo?" Ariko aramubwira ati: "Ndavuze ngo hindukira, hindukira ngusake." Uyu nguyu yabonye nyine ibintu bikomeye, aravuga ati: "Kamindukire ataza no kundasira aha ngaha, nta mategeko, nta kamera zihari, nkabihomberamo." Uyu nguyu nyine yarahindukiye, na mugenzi we wundi nawe arahindukira, kugira nyine babasake, nibarangiza bagende. Mu by'ukuri abakobwa bari bafite ahantu bigendeye ndetse n'ahantu bari bavuye, bicariye mu modoka yabo, ariko uno mupolisi aje kubamaraho amahoro, ababwira ati: "Ibyangombwa byanyu biruzuye?" Arabireba koko abona biruzuye, arangije aravuga ati: "Ngomba no kubasaka." Uyu nguyu baramusatse, agenda musaka, amusaka, urabona nyine yagendaga ahera hejuru, agenda ahindukira, amubwira ati: "Wowe rero nta kibazo ufite rwose, ndabona bihagije." Ati: "Nta kintu ufite." Uno mukobwa nawe akamureba, n'uriya mupolisi akamureba. Uyu nguyu rwose byaramushobeye, aravuga ati: "Aba bapolisi ubundi batorejwe hehe?" Uyu nguyu nareba mugenzi we ati: "Ariko se ibi ni ibiki koko?" Mugenzi we ati: "Aha," ati, "hamwe nawe bagusake." Ati: "Ngese ntibansatse?" Uyu nguyu nyine bari aho rwose byabashobeye, ubona batazi ibyo bahuriye nabyo mu nzira. Ariko uno mupolisi ntabwo tuzi ngo ni iyihe mpamvu ari gusaka aba bakobwa. Ese ni icyo agenderewe? Ni iki yishingikirijeho? Yaramusatse, namubwira ati: "Rwose ndabona nta kibazo." Ati: "Ubu ngubu ndabona nta kibazo pe, ibintu byose aho bigejeje ubu ngubu mumaze kubyuzuza." Ati: "Mwebwe nta kibazo, ndetse n'ibipapuro byanyu rwose n'ibyangombwa biragaragaza yuko nta kibazo na kimwe." Uno mukobwa nyine akajya abireba akicecekera. Mugenzi wanjye aravuga ati: "Okay, niba rero nta kibazo na kimwe, mushobora kuba mwatureka twebwe tukigenda, kubera ko dufite gahunda, murimo murayangiza." Ubona yuko rwose yabatindiye, akomeza binginga, avuga ati: "Rwose mutubabarire tugende, kuko rwose dufite gahunda yihutirwa." Uyu nguyu aramubwira ati: "Rwose wapi, uribeshya, ntabwo kuva hano ngaha byoroshye. Ugomba kuva aha ngaha tumaze kubereka yuko nyine ibintu byose bimeze neza." Ati: "Kanyene nsaka iriya modoka yanyu, nimara kuyisaka muraba mwemerewe kuba mwagenda. Ninsanga nta kibazo mufite muragenda, ariko ninsanga hari fraude muraza kubihanirwa nyine byemewe n'amategeko, kubera yuko niko kazi kacu." Uyu nguyu yasiganye nabo hano yumiwe, avuga ati: "Kuno mupolisi rwose aradusebya, yica amategeko, ibintu arimo ntabwo bimureba, nta nubwo bishinzwe, uretse yuko rwose arimo kwangiza abaturage bashyiramo imyumvire itari myiza." Uyu nguyu abwiye ati: "Rwose mwihangane kandi nta kundi, reka ngende abasake, nabona koko byujuje ubuziranenge muri bugende." Ati: "Kandi mukomeze mwihangane, ntimukomeze mutongana nawe. Rwose ushobora gutongana nawe ugasanga nyine arahindutse, agize umutima utari mwiza, akaba yabakorera n'ibindi birenze." Uyu nguyu rero yageze ahangaha, yinjira mu modoka, arangije aravuga ati: "Sasa ndebe yuko noneho hano ngaha muri buhave." Ikintu yakoze, yafashe amafaranga. Amaze gufata amafaranga, ayakura mu mufuka wiwe, arangije avuga ati: "Aya ngaya ari buze kunkorera akantu utaya ngaya." Ati: "Ndabizi neza yuko ari buze kunkorera akantu, reka ngende njye kuyabereka, mbereke yuko noneho yuko njyewe ndenze, ngenda barenze, ntabwo bano bakobwa bagomba kuva hano gutyo gusa." Uyu nguyu yambwiye ati: "Rero reka nkubwize ukuri, ibintu murimo murakora, turamutse tugiye kubarega wowe na mugenzi wawe, ndababwiza ukuri yuko mushobora guhanwa kandi mugahanwa by'intangarugero, kubera yuko ibi ngibi ntabwo bikwiriye rwose guhagarika abantu amasaha angana gutya." Ati: "Mwabonye twabihoreye, tutarwanye namwe, mukagira ngo turi ibigoryi, natwe turatekereza." Nubwo abwira uriya, ari kumugira inama, amubwira ati: "Rero ibi bintu we bizagukoraho." Uyu nawe nyine hano yimereye neza, ari kubaha agafaranga kandi ari kubara amafaranga y'amatuburano, ya yandi nyine y'amakorano abantu bakora aba atujuje ubuziranenge. We yari ayafite, ayifite twabibonye, ayakura mu ikoti ryiwe, arangije arayazanye, aje kuyereka bano bakobwa. Reka tuze kureba: ese ino filime iraza kurangira gute? Bano bakobwa baraza kuva aha ngaha gute? Ese biragenda gute? Icyo usabwa wowe ni ugukora subscribe na like ndetse na share na comment, ukajya unatwandikira comment z'ukuntu wabibonye. Uyu nguyu yaraje rwose gahoro, yitonze, yanarakaye, avuga ati: "Sinari nakubwiye, ntabwo abakobwa beza nk'aba ngaba babura ibintu bagendana nyine mu myenda yabo cyangwa mu modoka zabo." Uti: "Niyo mpamvu rero." Ati: "Ibi ni ibiki nzanye?" Uti: "Noneho ibi ngibi ni ibiki nizaniye?" Ati: "Aya si amafaranga sinyakuye mu modoka yanyu se?" Ati: "None ibi ni ibiki?" Mugenzi we ati: "Ariko ibyo bintu ntabyo tuzi rwose, ayo mafaranga ntayo tuzi, nta nayo twigeze tubona. Ni ukuri rwose waba utubeshyeye, waba uturenganyije, ni ukuri pe, wapi rwose, ayo mafaranga ntayo tuzi." Uyu nguyu ari kubareba akavuga ati: "Ah, utari ko muryango ngendinjije." Ati: "Niyo mpamvu nabitegereza nkabona hari ikintu murimo murahisha." Ati: "Niyo mpamvu." Ati: "Fata uriya, nanjye ndasigarana uyu nguyu." Wa undi nyine akazi ke ni ukumvira, nta kintu na kimwe avuga, gusa nyine urabona yuko badafatikanyije habe na gatoya. Arangije aramubwira ati: "Rero reba inyuma nyine nkwambika amapingu." Uyu nguyu nawe yasigaye hano, uriya yaramusigaranye. Uyu nguyu ati: "Ariko se wa muntu we, basi reka ngende nganire na mugenzi wanjye, umuvandimwe wanjye, turebe yuko nyine nibura twabiganiraho, nkamenya ahantu ariya amafaranga yavuye, kuko ntaho nzi. Nawe wenda hari igihe yaba ari umuntu winjiye mu modoka yacu akaba yayashyiramo tutabizi. Reka ngende mubaze, ngiye kwa ko ari umuvandimwe wanjye, ari bumbwize ukuri, nindangiza nze nkubwire." Ambwira ati: "Wemereze iminota mikeya cyane ngende, nindangiza nkora iki, mbyiteho, uramenya ukuri rwose, ariko tube twava aha ngaha." Uyu nguyu arambwira ati: "Eee," ati: "Ibyo ngibyo," ati: "Ibyo ntacyo bitwaye, biroroshye, ariko nyine nanjye ugomba kunyizera." kunyitaho, ati ngomba kukwitaho. Uyu nguyu yarabyumvise, avuga ati ibyo rwose biroroshye, kukwitaho ni ibintu byanjye kandi nta n'icyo bitwaye. Uyu nguyu yaramwegereye nyine, umuntu wavuze kumwitaho nawe uhita wumva icyo avuze. Uyu nguyu amubwiye ati niba ushaka kwitaho rwose ndaza kukwitaho, nguhe n'ibindi birenze. Uyu nguyu araseka rwose, amubwira ati aho ngaho uvuze neza. N'uyu nguyu atangira kumwereka yuko bari kumwe nyine, aramubwira ati sa rero reka ngende nganire nawe, biraza gukemuka vuba rwose bidatinze. Yaragiye, ageze hakurya nyine aramubwira ati umva, ati reka ngende biganire. Aramubwira ati uretse gatoya kugenda mbanze nkubwire. Arahindukira aramubwira ati rero uribeshya ugakora ikosa na rimwe uzicuza ubuzima bwawe bwose, ati nizere yuko ibi bintu uri bubikore neza kandi witonze. Uyu nguyu aramubwira ati nta kibazo rwose, ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe kandi ndakeka nta kosa ndi buze gukora, ati reka ngende, wowe uramenya ukuri kandi kwiza kwimbitse. Uyu nguyu yaraje aza kureba umuvandimwe wiwe na abwira wa mupolisi, amubwira ati rero uriya mugenzi wavuze ngo genda hariya mube muganira, nanjye mbe nganira n'umuvandimwe wanjye, turebe nyine aha n'amafaranga yaba yavuye, ataravuze ngo nawe genda hariya. Uyu nguyu nyine yaramwumviye. Uriya mupolisi ibintu byose ari gukora arimo gukoreshwa, ariko nyine aracyari mushyashya mu kazi. Uyu kandi urabizi, iyo uri mushyashya ibintu byose nyine ugomba kuba witonze, witwaye neza. Uyu nguyu yaje ahangaha nyine, arangije avuga ati mwana, ati ibintu byakomeye, ati ndabona ari hatari, ati urabona ukuntu bari banyambitse amapingu. Uyu uriya yararebye, areba niba nyine uno mupolisi yarenze kugira ngo abe baganira. Uyu nguyu abonye amaze kurenga, aramubwira ati umva mwana, ibi bintu tugomba kubikora kandi twabikora neza mu ibanga. Uyu nguyu arangije nawe araza aramubwira ati bariya abantu rwose tubareke bigendere, wikomeze ubatesha umutwe ndetse n'umwanya, ati urabona ni abakobwa bakuru bifite ahantu bagiye, wabona bagiye no muri bizinesi, ariko nawe uri kubatakariza umwanya, wakihanganye koko bakigendera. Uyu nguyu byaramuriye, aravuga ati ariko wowe nta soni ugira, ati uratekereza none se wowe wafata bano bakobwa wabarekura utabasatse neza? Ano mafaranga nari kuba nayabonye, nari kuba nayabonyera ko nta n'isoni ugira. Uba ugomba gukora akazi neza kandi nawe ukanyigiraho, ukamenya uko babikora, ukamenya uko bakora akazi nta bintu byinshi. Uyu nguyu yaramufashe, amufata no mu ijosi, aramubwira ati ibi ngibi urebye biroroshye, bino nkoze biroroshye, ati urakomeza kunesha umutwe ndakora n'ibindi birenze. Tugaruke hano, bano bakobwa barimo baraganira, mugenzi we amubwira ati ibi bintu tugomba kubikora kandi neza, ati wowe ugiye kugenda ujyane n'uriya mupolisi, nanjye njyane n'uriya mu rugo, ati rero turaza kubahamagara nyine mudusange mu rugo, ati kandi ukore ibishoboka byose uhamagare umusirikare ukomeye nyine kandi mukuru bose ubakuriye kugira ngo aze bano bapolisi abe yabafunga, ati uriya ngiye kumubwira mwongoze nyine mbe namujyana iwanjye, ati mujyane mu rugo nyine mwereke yuko mwitayeho kugira ngo areke gukomeza duhemukira, ati kubera ko nta kindi kintu rwose hano cyadukura aha ngaha uretse gucisha makeya tukamwinginga neza, ati nawe ubundi birakomeye, ati ariko ndabizi yuko ngiye ndaza kubyitaho kandi nawe uraza kumfasha, ati si ko ikintu cyose nkoze se kiba ari ukuri kandi kinagenda neza? Aramubwira ati we nyizera, ibindi ndabikora. Iki ni igice cya mbere, kanze mbazanire part 2, we ntucikwe, kora subscribe.